halo manishi mana yacu nihabwa icyubahiro imana yacu nishyirwe hejuru imana yacu niyamamare uwashyizeho igitare aragihirika imana ibirindura igitare kiri hejuru yawe hari abantu badushyiraho ibitare turi n'abazima hari abantu badushyiraho ibitare tukigenda hari abantu batubariye ngo ku kwezi ntituzakurangiza urakurangiza babara umwaka kutazashira umwaka urashira ibiri irashira itatu irashira ayiwe data wa twese mbabarira ukurikiranira ijambo ine irashira itanu irashira ayiwe mana ishobora byose itandatu irashira rila boneta yawe 10 irashira. Yesu ashimwe turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana abane namwe ubuntu bw'Imana n'urukundo rw'Imana bikomeze kubana namwe nkuzaniye inkuru nziza y'ijambo ry'Imana nkuzaniye inkuru nziza y'ijambo ry'Imana inkuru nziza nkuzaniye y'ijambo ry'Imana nuko iyo ndwara urwaye si yo kukwica nuko ubushomeri urimo si ubwo kukwica nuko ubutayu urimo kunyuramo ntabwo ari ubwo kukwica oh haleluya ntabwo ari ubwo kukwica buri kigeragezo cyose urimo si cyo kukwica ntabwo nzi ikigeragezo uhagazemo uyu mwanya ngo ni ikihe ntabwo mbizi ariko icyo nshima Imana nuko Imana ibizi kubihagazemo urimo kubicamo kandi si byo kukwica ngo ahubwo ngo nibyo kugira ngo izina haleluya nibyo kugira ngo izina ry'Imana yacu ngo rihabwe icyubahiro Imana ishimwe nyemerera iri jambo rigira iryawe yabaye warubizi ko inzira uri gucamo n'intambara uri gucamo n'ibigerageza uri gucamo n'ubwo burwayi umaranye igihe n'ayo marozi bagutega buri munsi n'ayo mahembe bakohereza buri munsi n'ubwo bwihe bufite urwo ruzerero rukuriho ntugira aho ubarizwa ntugira icyicaro ntugira uyu munsi ubona umugisha ejo ukagenda ni wowe uhamagarwa muri interview z'akazi ugakora ukanatsinda ariko ntutambuke bakatambutsa undi humura ntabwo ari ibyo kukwica tuvuge ngo amen ntabwo ari ibyo kuguhitana uhagaritse umutima cyane urumva ari ibyo kuguhitana ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo si ibyo kukwica ahubwo nukugira ngo izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro Imana ishimwe hari korasi njya nkunda ivuga ngo sinzabata we sinzabahemukira Imana ishimwe ntabwo Imana yagutaye kuba uri mu kigeragezo kuba uri mu ntambara kuba udasinzira kuba unanijwe n'umubiri kuba ibintu byose bitarimo bigenda neza ntabwo Imana izaguhemukira ntabwo Imana izakureka ariko uzi ukuntu Imana igukunda uzi ukuntu Imana ikwitayeho uzi ukuntu Imana umva ijisho ry'Imana ntabwo ryakuvaho ntirishobora kukureka ntabwo izaguta nta nubwo izaguhemukira nta nubwo izakureka reka dusome ijambo ry'Imana Yesu ashimwe ni Yohana ibice 11 tugiye gusoma umurongo waho wa 4
Yohana igice ni cya 11 umurongo waho wa 4. Yesu abyumvise aravuga ati iyo ndwara siyo kumwica, ahubwo niyo kuhimbaza Imana no gutuma umwami Imana ahimbazwa. Amina. Yesu ashimwe cyane. Ngo Yesu abyumvise, nukuvuga ngo hano Yesu bari bamutumyeho ko Lazaro arwaye. Haleluya. Bari bamutumyeho ko Lazaro arwaye, ariko mwambabare mukanyumva atugaha Imana icyubahiro. Mwambabare mugaha Imana icyubahiro. Yesu bari bamutumyeho bashiki ba Lazaro. Lazaro yari inshuti ya Yesu. La bonne draisire. Yesu yari inshuti ya Lazaro. Lazaro nawe ari inshuti ya Yesu, bari close cyane. Ndanezerewe. Noneho ararwara. Arwaye. Bashiki be batuma kuri Yesu. Baramubwira ngo mugende mutubwirire Yesu yuko inshuti ye irwaye imeze nabi. Umva rero, umva inshuti yawe. Ese Yesu ni inshuti yawe? Yesu muri inshuti? Yesu mubanye mute? Ese ufitanye connection na Yesu 100%? Cyangwa uri kumwe nawe none ejo ukamureka, ukaba uri kumwe nawe akakanya mu kandi kanya ukaba ubivuyemo? Naga ariko bikwiye kugenda. Yesu ashimwe cyane. Ngo Yesu bamaze kumutumaho, intumwa iragenda igera kuri Yesu. Ariko igeze kuri Yesu mvugira ngo amen. Intumwa imaze kubwira Yesu amakuru ko Lazaro arwaye, Yesu aravuga ngo iyo ndwara amaze kubyumva, aravuga ngo iyo ndwara ntabwo ari iyo kumwica. Iyo ndwara si iyo kumwica, ahubwo niyo kugira ngo izina ry'umwami wacu rishyirwe hejuru, izina ry'Imana yacu rishyirwe hejuru. Reka mbabwire, uzi ko buriya tudagiye duca mu bigeragezo ntabwo twamenya ko Imana igira agaciro. Imana ishimwe. Tutagiye duca mu bigeragezo ngo duce mu ntambara dukubitwe hirya, umurabo dukubite hirya hino, ntabwo twamenya yuko Imana ibaho. Yesu ashimwe. Mwari muzi ko Imana ahangaha Yesu avuga ngo iyo ndwara arwaye si yo kumwica, nuko Yesu yari afite ukwizera 100% yuko Lazaro atagomba gupfa, kuko urupfu ni Yesu rugira wenyine. Haleluya. Yesu arufite mu kiganza cye. Mana yacu ishimwe. Yesu afite urupfu mu kiganza. So niba rufite mu kiganza bakamubwira ngo inshuti yararwaye, gute se yagombaga gupfa kandi ari we gupfa no kuzuka? Yes, niwe gupfa no kuzuka. Ariko Yesu arabyemera, abanza gutunganya aho ibyo yararimo, abanza gusengera abandi, abanza gukora ibyo ari gukora, kuko yari afite urupfu mu kiganza ko Lazaro atagomba gupfa, iyo ndwara arwaye atari yo kumwica. Ndagira ngo nkubwire, ariko wamvugiye ngo amena. Haleluya. Wamvugiye ngo haleluya. Wampereye Imana icyubahiro. Wavuze ngo Imana yacu nihimbazwe. Wamaze banza wumve ko muri wowe iyo ndwara urwaye niko ijambo ry'Imana ritubwiye, si yo kukwica. Ayo madeni ufite ntabwo ari ayo kukwica. Ubwo bushomeri urimo si ubwo kukwica. Urwo ruzere ruri mucamo si urwo kukwica. Izo manzi urimo kuburana baguhuguza si zo kukwica, ahubwo ni ukugira ngo ubinyuremo. Yesu abayakuretse kugira ngo ubanze ubicemo umwanya nk'uyu,
igihe runaka uzahagarara imbere y'ubwoko bw'Imana uvuge ngo nabonye Imana. None se wagize ngo iyo Lazaro Yesu atamuzura byari kugenda bite? Iri jambo ntabwo tuba turi kuryigisha. Twaryigisha gute? Yesu ashimwe. Ibyo twigisha n'ibyo tuvuga, ubundi inshuro nyinshi Imana iducisha mu butayu iri kuducundamwo amavuta. Donc no kuvuga ngo ubutayu urimo gucamo ni ishuri. Ni ishuri urimo kwiga. Amasomo yawe numara kuyiga uzigisha abandi. Amen. Ijambo ratubwiye ngo ntabwo ubwo burwayi urwaye ari ubwo kukwica. Imana iragukaranga ariko ntigushiririza. Urabizi ko buriya uramusushiririye Imana yagibwaho umugayo nubwo ari Imana. Niyo mpamvu uzabona inshuro nyinshi uca mu kigeragezo ariko byanga bikunda kikazagira iherezo. Ejo wahura n'umuntu Imana aragutabaye avuga ati uriya ni wa wundi cyangwa si ni ukubera iki? Yagiye igukaranga, wajya gushirira ikagusimbiza, ikagukaranga, wajya gushirira ikagusimbiza, kugira ngo udashirira abantu bakazavuga ngo ya Mana usenga iri, ya Mana usenga ko yemeye kushirira, ya Mana usenga ko yemeye gukorwa n'isoni. Haleluya. Uzasanga inshuro nyinshi tugeragezwa ariko twajya gukorwa n'isoni Imana ikahaseruka. Yesu ashimwe cyane. Uyu mugaragu w'Imana bamaze kumubwira ngo yarwaye, Lazaro yarwaye, Yesu arababwira bica amazi, arababwira ngo iyo ndwara si iyo kumwica, ngo ahubwo ngo niyo kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Impamvu Yesu yaciye amazi ubwo butayu urimo ni ukuri kw'Imana. Itegure gutabarwa, itegure gukira, itegure gutanga ubuhamya, itegure kuvuga Imana, itegure itegure gukorera Imana. Yesu wacu nashimwe, Yesu wacu nahabwe icyubahiro, Yesu wacu nahimbazwe iminsi yose. Nuwo guhimbazwa, nuwo kwizerwa, nuwo gupfukamirwa. Imana ishimwe. None se ntabwo muzi ko igihe cyageze Lazaro agapfa? Amen. Arapfa. Ariko twabonye ko urupfu Yesu arufite muri we. Yarapfuye pe, arapfa, baranamushyingura, baranamupfunya. Ariko ndagira ngo mbwire ngo na nyuma ya zero Imana irakora. Haleluya. Nimuyizi yo korasi ngo na nyuma ya zero irakora. Imana na nyuma ya zero irakora we. Haleluya. Na nyuma ya zero irakora. Kwa Lazaro papa yakoze nyuma ya zero. Uti gute? Yarapfuye, yapfuye kwatura ijambo aravuga ngo iyo ndwara arwaye si yo kumwica. Mana ishimwe ko twamenye Yesu Kristo, abari muri we ntituzapfa tuzarama, kugira ngo tuvuge imirimo yadukoreye. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Haleluya. Yesu arangije ibyo yakoraga, ndagira ngo nkubwire ngo yabaye akuretse kuko azi kubwo burwayi n'icyo kigeragezo atari ibyo kukwica,
abakuretse aracyakemura ibindi bimukeneye, ariko ndagira ngo nkubwire ngo araje amaze guhuguka. Pepera Yesu amaze guhuguka abwira intumwa ati muhoje tugende tujye kwa Lazaro. Baramubwira ati reka turajyayo, uragira ngo batwicire? Bagutumye hakihumeka. Buriya rero mu buzima bwa buri munsi izi ntumwa zagendanaga na Yesu, ariko nazo ntizagiraga kwizera nk'uko ari muri Yesu. Yesu ashimwe. Kimwe nk'uko nawe ugira abantu bana nabo bicara baguhinyuza, ubabwira uti ngiye gusenga, atari ku gihe wasengeye. Igihe wasengeye wageze kuki? Imana yacu nishimwe, tuvuge ngo amen. Baramubwira reka da, iyo ndwara urwaye si iyo kukwica, ubwo butayu urimo si ubwo kukwica, ayo majoro uri kurara ntabwo ari ayo kukwica, nayo kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icubahiro. Tuvuge ngo amen, haleluya. Yesu aragenda aragati muhoje tugende. Baragenda bagerayo, bashiki ba Lazaro bamubonye, Mariya na Marita ngo bararira, avuga ati kuki uje? Lazaro twaramuhambye amaze iminsi 4. Amaze iminsi 4. Iyo ndwara urwaye si iyo kukwica, nubwo byaba byarangiye. Yesu niwe ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Uraho uraryamye mu buriri urwariyemo, warihebye mu bushomeri, warihebye, uri murifuza urupfu, uri murumva udakwiriye no kubaho. Kamubwire ayo majwi yabwire ngo mu izina rya Yesu mwumve inyuma, mwamajwi mabi mwe, mwabitekerezo bibi. Yesu arankunda, Yesu ari kunguma, Yesu ari kumwe nanjye, Yesu azamburanira, Yesu azavuganira, Yesu azantarura, Yesu azanzamura, Yesu azankorera ibikomeye. Yesu indwara urwaye, ubutayu urimo, nakubwiye haleluya. Ariko mwaretse tugapepera Yesu, mwaretse tukazamura icubahiro cy'Imana, kw'Imana ariyo kwizerwa, kw'Imana itagikoze isoni, abayiringiye batazamwara. Baragenda baravuga ati amaze iminsi ari mu gituro. Uzi ijambo Yesu yababwiye, ati niwizera gusa. Ariko murizeye? Ndegufashwa n'ijambo kwizera muri iyi minsi we. Urizeye? Haleluya. Niwizera uramubona. Mariya agira ngo avuze ko azamubona ku munsi w'umuzuko, ariko siko Yesu yaramubwiye. Yesu we yaravuze ako kanya. Ndagira ngo nkubwire ngo indwara urwaye, ikigeragezo urimo si icyo kukwica. Yesu araje, Yesu yarahuze, ariko ibyo yarahugiyemo birarangiye. Aje iwawe, aje mu rugo rwawe, aje ku bana bawe, aje ku burwayi bwawe, aje ku mugabo wawe, aje mu bushomeri bwawe, aje kuri diplome yawe, aje muri urwo rubanza, aje muri iyo miryango yananiranye idafite urukundo. Araje, Yesu araje, nukuri araje. Mwitegure, Imana ishimwe. Tegura, Yesu araje. Haleluya. Ayiwe, ndumva nezerewe. Yesu araje, itegure. Kandi icyo mukundira, iyageze iwawe, babandi bose bagufasheho ijambo batangira kugukubitira isarute. Bakakubwira ngo shoti ngo haleluya, bagatangira gufatanya nawe gushima. Kandi mu gihe wari urimo ikigeragezo baraguteye umugongo, ariko ndagira mubwira ngo bagiye gufatanya nawe gushima.
Imana ishimwe cyane. Yesu aravuga ati munyereka aho mwamukinguye. Aragenda agera aho bashyinguye Lazaro. Haleluya, haleluya. Agera aho bashyinguye Lazaro. Ngo arangije arababwira ngo uwashyizeho iki kibuye naza gikureho. Ayiwe, Imana ishimwe. Uwakizeho iri buye naza arihigike arikureho. Ubwo bari ku gituro cyande cya Lazaro. Nawe tekereza sha, nawe umbwire, tekereza aya magambo, uza aya magambo. Uburwayi ufite si ubwo kukwica. Lazaro byari byarangiye, bamaze no kumushyira mu gituro amazi iminsi 4. Byumvikana yuko yari yamaze no kunuka. Hola boneta laminiwa. Ariko nyuma yo kunuka habayeho kuzuka mu izina rya Yesu. Halo. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Imana yacu nishyirwe hejuru. Imana yacu niyamamare. Uwashyizeho igitare aragihirika. Imana ibirindura igitare kiri hejuru yawe. Hari abantu badushyiraho ibitare turi n'abazima. Hari abantu badushyiraho ibitare tukigenda. Hari abantu batubariye ngo ku kwezi ntituzakurangiza. Urakurangiza, babara umwaka kutazashira. Umwaka urashira, 2 irashira, 3 irashira. Ayiwe data wa twese, mbabarira ukurikiranira ijambo. 4 irashira, 5 irashira. Ayiwe Mana ishobora byose. 6 irashira, rila boneta yawe. 10 irashira. 20 irashira. 30 irashira. Ugeze mu mwaka wawe wo kubona Imana. Ugeze mu mwaka wawe wo gutabarwa n'Imana. Iyo ndwara urwaye, icyo kigerageza, icyo gihanda uhagazemo ntabwo ari icyo kukwica. Sobanukirwa neza, umenye neza kwigihe uhagazemo kigushaririye atari icyo kukwica, ahubwo ari icyo kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Humura, tega amatwi ijambo, hanyuma wizere Yesu agere mu rugo rwawe. Shalom. Imana y'amahoro ibaha umugisha.